Muraho neza, murakaza neza kuri Bivuge TV. Njye turi kumwe nitwa Eric Ngabo. Wigeze wibaza impamvu wumva utari nyir'ibyo ukoramo? Hano hanze hari ibihumbi by'abantu bafite impamyabumenyi z'ikirenga. Niyo mpamvu rero tukubwira tuti ntukarebe isura y'akazi. Murakoze cyane shobuja. Reka ibya bose tubishyire ku ruhande twivugire shobuja, kugira ngo nawe ukuremo umugati, amafaranga ukayakuramo ukashyira mu mufuko wawe, ugende ujye ku mushomeri, urahomba. Nk'uko mubimenyereye turi kumwe n'umutumirwa General Defan mu kiganiro cy'ubushize mwaramukunze, none uyu munsi twamutumiye kugira ngo aze agire intervention aduha kwiyo nsanganyamatsiko yo gukundisha abantu umurimo, akamaro k'akazi, ariko by'umwihariko mu gihe utari wagira ubushobozi ugakora ari akawe ahubwo urimo ugakora ufite umukoresha. Reka tumuhe ijambo General Defan. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane rwose. Akazi ufite shobuja ngibyo ko babyita bosi wenene mu zindi ndimi. Shobuja ugukoresha kugira ngo azaguhembe, ugomba gukora uzi ngo ibyo ndi gukora databuja arabyungukiramo, nanjye uri kumukorera byungukiramo. Nicyo ngicyo bisobanura ngo gukora ufite uwo ukorera. Iyo uri kumukorera rero ugomba gukora umurimo wose, ukawukora ukawutunganya kugira ngo nawe ukuremo umugati ubone. Ntabwo wakora atarabonamo inyungu ngo nawe ubone umugati. Urugero, urimo uracuruza, urimo urinjiza amafaranga ukayakuramo ukashyira mu mufuko wawe, shobuja agahomba, ntabwo azunguka. Natunguka nawe ntabwo uzunguka, ugende ujye ku mushomeri, nta kazi uzaba ufite. Ushobora kuba uri guhinga mu murima, ugomba guhinga ukagaragaza umugizi, wamara kubona umugizi ukawuhembera. Kubaka amaso, ukaba uri kubaka, niba wubaka inzu igahengama, shobuja naho nawe uzarihonderamo. Umurimo unoze ni ugukora ibintu ukabinoza, uri gukorera akabyungukiramo nawe ukunguka. Abantu bose bateye imbere, abantu bose bazamutse, abo twita ko bakomeye, abo twita abakire, bafite ibintu bigaragara ku maso, kenshi na kenshi ugiye mu mateka usanga baratangiye bakorera abandi. Aho ukavuga uti se bakoreye abandi bati, babyitwayemo bati, byabagishije ku rwego rwo kuba nabo bakwikorera kandi bagakora neza. Umurimo wose urimo urakora, usibye gukora kugira ngo ubone umushahara, aba ari n'ishuri ritegura uko uzitwara mu murimo w'ahazaza. Urakoze cyane. Iyo uri gukorera shobuja, reka ibya bose tubishyire ku ruhande twivugire shobuja. Shobuja ni umuntu uguha akazi ugakora ukwezi akaguhemba. Iyo uri gukora akabona uri kunguka, iyo agiye kuguhemba ntabwo ahina amaboko, ahubwo arayarambura. Wakoze umusaruro wabonetse, uzavaho ngaho ukorera shobuja, utandukana nawe ujya kwikorera nawe, bigatuma umenya uko ujera cyangwa ukurikirana umutungo wavanye kwa shobuja ukamenya ukuntu ubyaza uwundi. Iyo bitangiye uri wenyine nawe ubikuyeho, urahomba. Ufite akazi, ufite umushahara mwiza, wigeze wibaza impamvu wumva utari nyir'ibyo ukoramo? Iyo ukorera undi muntu, rimwe na rimwe mu mutima wawe ushobora gufata akazi nk'aho ari igihome kikuboshye, aho kubona ko ari urubuga rwo kwiyubaka. Ariko rero nkwibutse ikintu kimwe gikomeye: iyo umuntu aguhisemo akaguha akazi, si uko nta wundi wari uhari, ni uko aba yarakubonyemo ikintu runaka abandi badafite. Wowe ukorera umuntu, ariko uhora ushaka impamvu zo gusiba, ubeshya indwara cyangwa ibibazo bidashira ngo wirengagize inshingano zawe. Reka nkwibarize, niba udashobora kubaha akazi wahawe na boss, uzashobora gute kwiyobora wowe ubwawe igihe uzaba wikorera? Aka kazi uri gukora si igihano, ni ishuri rikuri hafi, rikwigisha gukura mu bitekerezo, kubaka izina, kugura umubano uzagufungurira imiryango ejo hazaza. Abantu bose bigeze gukira, bigeze no gukorera abandi, ntibyavuye mu ijuru, ahubwo byavuye mu nshingano zoroheje bagiye bahabwa, bakazikuramo ubumenyi n'icyizere. Aho uri hose, ibyo ukora byose ubikore nk'umuntu uri kwiyubakira ejo. Ntukine n'akazi, ntukine n'amahirwe. Kuba ufite bosi ntibivuze ko ari wowe wenyine wungukira mu kazi ukora. Hano hanze hari ibihumbi by'abantu bafite impamyabumenyi z'ikirenga na experience, birirwa ku masoko y'akazi, ntibahabwe n'umwanya wo kubivuga.
wowe uzasanga ari amahirwe wagiriwe. Aka kazi ushobora gufata nk'ako hasi katishyura neza cyangwa karuhije. Mu ishuri abantu benshi batekereza ko akazi keza ari ako kubona umushahara munini, guhembwa akayabo no gukorera mu biro byiza bibengerana, kandi kakaba katavunanye. Ariko reka nkwibutse, akazi keza n'akazi kabi si ibintu bishingiye gusa ku buryo bugaragara. Akazi keza ni akagakwiye kugufasha gukura, kwagura ubumenyi no kubaka ahazaza. Ariko habaho n'akazi keza ku maso, nyamara mu by'ukuri nta musaruro ufatika gatanga. Ku rundi ruhande, akazi kabi gakorerwa ahantu hagoye kagushora mu mvune gashobora kuba aricyo cyawe cy'amahirwe akomeye, kaboneka nk'agafite agaciro gake, nyamara ariko kagutegurira kugera ku nzozi zawe. Niyo mpamvu rero tukubwira tuti ntukarebe isura y'akazi, reba icyerekezo kaguhesha, ukoreshe buri mbaraga n'amasomo uhabwa. Tekereza uyu munsi n'iki gishya wiga cyangwa ukora mu kazi kizagufasha kuzubaka kawe. Andika igitekerezo cyawe muri comment, dukomeze tuganire ku buzima butanga icyerekezo. Ndabashimira cyane kuba mwateze amatwi iki kiganiro cyose mukaba mukigejeje ku misozo. Muri episode ya 6 tuzagaruka ku nsanganyamatsiko idasanzwe, amafaranga. Tuzarebera hamwe icyo amafaranga ari, turebe uburyo afite impande ebyiri. Ni episode utagomba gusiba, kuko tuziga byinshi bishobora guhindura uburyo tubona amafaranga. Tuzarebera hamwe kuko niba kwizirika umukanda ari bibi. Tuzaganira n'abatumirwa, tunarebe uburyo fake life no gusesagura bishobora kukwangiriza ubuzima. Kanda subscribe, kanda akazogera, unabisagiza inshuti zawe kugira ngo ntihazagire usiba iki kiganiro cy'ingirakamaro.